Kidoma cakubiti n'amabuye ndabakoma. Mwemese ndi noma, aba mfitiye ishari komakoma. Iri gute abateranya imbere gute? Tenez-vous bien. Bimerite, s'il vous plaît. Ok, ibintu ni ok, yes. Aba ex basi. Ngo haya basi mama, vipi? Tutaingia hano mu mashamba, mu mashamba. Aya mashamba ni nani? Aya mashamba ni nani? Kuna mu mashamba do dutangire mu mashamba. Haya basi, mambo vipi? Dutangiye kurya mu mashamba, tugiye kureba agasobanuye k'umwaka kije mu mwaka cyane kandi abaryoha ndabizi. Ho dutangiye kurya mu mashamba, mu mashamba. Tuve tugaruke kuri ruhande, tujye kuri ruhande. Hari abariyo, ni bande bari kuzana? Abasore batatu harimo n'umwana. Twatangiye bwije, ho none dore burakeye. Ni abagabo, ndi kubona harimo n'imbunda na za pisitoro. Ho baratangira baripanga. Ho ndi kubona harimo umwana. Urundi ruhande ni bande bari kwitoza? Ni abasore, ni abasore ba bawu, ni bawu. Ndi kubona afite n'amabuye, ari kwitoza zahite z'ubwenge cyane. Ho tugaruke ku ruhande, dore rw'umupayiki twaye, dore kutarakwepa. Dore abana, dore abana, dore abana baritoje bya nyabyo. Abana wajyana kuja muri jimu za buri munsi. Ho turebe payiki, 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 kwe kwe. Dore kwibona, dore kwibona. Mama we, mama vipi? Umusore ngo bamwise bawu, yararenze, ararenze cyane. Uruhande tuve hari abagabo bari kwitoza. Dore ba bagabo ba nijoro, dore aho bageze bwarakeye. Ho kandi hari abagabo tubonye bari kwitoza. Ndi kubona za pisito, ndi kubona umunwa byinshi cyane. Ho kandi kubonamo harimo n'umusore, birakomeye cyane. Izi myitozo nabonye ari abasore bari gukora, wasanga to. Dore igikoresho, dore igikoresho umusore afite hano ni cya kindi kirekuriza amasasu 10 mu ico rimwe gusa, rimwe mu munota gumwe. Umusore yaripanze, yarebye muri cyo, sinzi ibintu yarebye. Yahise ahamagara umuntu hariya nkaho hirya ku ruhande. Sinzi umuntu uhamagaye, ni umusore we. Dore ukuntu yahagurutse. Ninde bamwise nde? Amazina ni yayandi turababya cyane, nta kibazo. Do yaramubwiye agati: "Ndebera, ndebera." Sinzi ibintu yagiye kumukururira. Turebe ni ibiki agiye gukurura. Yarebye mu mashyamba ngo ndebera niba hari ikintu kiriyo. Arebye guca nta kintu yabonye. Ho nta kintu yabonye. Ariko tugaruke ku ruhande, hari abasore twasize bari kwitoza. Ho dusize igikoresho hakurya. Muhaguruke! Ho abasore barahagurutse. Fande yabo barabwira ati: "Muhaguruke." Dore hakurya arambitse igikoresho, igikoresho arakirambitse, atangiye wagira ngo agiye kubatoza. Ho arabwira ati: "Mumanuke hasi, hasi mumanuke." Dore pombaje, barapomba, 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 barapomba imwe, barapomba. Si wareba, abasore baritoza ko hari abadusize hakurya ku ruhande, nabo hari abari kwitoza. Abasore baheze hasi, baheze hasi. Si wareba, ni abasore, ni babandi, ni Abarusiya, ni Abarusiya, ni abasore, ni abasore. Umva, ni abasore. Ho afande aravuze ngo: "Stand up." Ngo ati: "Muhaguruke." Ho barahagurutse, barangije imyitozo, bagiye. Si wamenya ngo bagiye. Bahise bafata ibikoresho byabo. Umusore aracafite RPG, aracafite cya gikoresho kirekuza rimwe, kirekuza amasasu 10 carimwe rimwe. Aramanza arakongera arareba muri jumelles. Ho turebe hakurya mu mashamba. Dore hakurya mu mashamba, kupa kupa. Ho agiye gusha tu. Hehe, narababwiye, areka ndasobanura. Ho dore umusore acafite cya gikoresho, ari kwibona, ari kwibona, ari. Garujya ku rundi ruhande bwarakeye. Niba abasore bari kwitoza twasizeho, nimba ari abana, nimba ari abagabo, ntabwo tubizi. Ni uruhande payici, payici, payici twaye. Dore umwana aramanza ari pasi, baramanza bari pasi. Ariko twasize ari abasore bafite n'imbunda. Aba basore niba aribo bagiye kurwana, ntibo babakubita tu. Ho dore abasore, dore abasore, payici aje gutera, arakwepa. Dore umwana, dore umwana, ibyo bakora ni inzu bose. Dore bose bamwise bawu, ngo aratoza ibyihebe bye. Do hariho n'igisore n'ikigera cyari kumanza yacereka neza ibintu bitoje. Payici, payici kwaye. Dore umwana, dore umwana, dore igipfunsi. Ruhande hari akagabo kariho kagufiya, ni ka muremure, bakise muremure, ni muremure imigerazi ntiwareba toto. Dore umwana, dore kwepa, kwepa, kwepa. Dore umwana, payici. Cyane afande waba aravuze ngo tuje mu shamba. Ho batangiye barigaba. Dore abana, dore n'umwana, do harimo muremure. Ii, dore muremure afite za jumelles, ari kubarebera. Muremure ndagasa muri jumelles, ari kuberekeza aho ca gisirikare c'aba bana bari. Dore abana barigaba. Do igikoresho baragifite hano ku ruhande, za jumelles bazifite, za pisitoro bararunze. Ho dore umusirikare afite igikoresho ari kwigaba. Hari n'umwana uri kubarebera muri jumelles. Dore umusirikare, dore umusirikare, dore umwana, ho dore umwana, dore na wa muhungu, wa musore wo mu jumelles werekeze hirya hakurya. Dore umusore atangira aramucungira hirya hakurya, inyuma hose aramucungira, ntiwareba, aramucungira. Ho tugoroke tuva hakurya. Umurusiya nawe dore ukuntu ari kwigaba, ari kugenda ari kwitsimbatsimba byakaze rwose. Ho aramubwira ngo genda utate, uzenguruke ishyamba ryose, urebe nimba hari ikintu kiri ufite n'izo jumelles. Nubabona uze utubwire. Kandi hari abasore cya gisirikare cy'abana twabonye bari kwitoza, wagira niyo ari kwerekeza ya. Ho katurebe hari igihe. Kandi mbibutse yuko iyi filime bayise Imbohe. Uyu mwana afite kuba bamufata, aba basore bazaja kumureba tu. Gorojye ku rundi ruhande, ba basore sinzi ibyo barimo. Umva ngo yesa gihe b'abasirikare sinzi ibyo barimo, wagira bari kwiterera inzenyi. Kandi hari maneko bohereje, wasanga aje kuneka bano basore. Do ho abasore yarabahagurukije, afande wabo yarabahagurukije. Goroke hakurya, dore wa mwana bwamwiriyeho. Kandi ba basore sinzi ibyo bari barimo, wasanga ari baje kuneka. Ho yarerekeye bwarije. Dore ngo aragenda ari kwitsimba, akomeza imbere, matunda yiko mbere, yakomeje imbere. Ho yarakomeje. Wa mwana hari icyo abonye, wamenya ngo ni igiki. Yaje ari kwiruka cyane, yaje umwe bavuyemo, si wamenya ngo agiye he. Nimba agiye gukamura nta wabimenya. Ho yarerekeye, yarababwiye ati ngo timuhore mwitonde gake. Dore wa musore hari icyo yabonye, yabyo mwati ngo hagara umwana yarirutse. Ho nguwo, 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 nguwo yarirutse cyane. Dore wa wundi yagarutse ari kwiruka cyane, yahumagiye. Tuvuye ku ruhande, hari ikintu abonye, yarababwiye ati ngo mubonye iki? Abasore batangira kwipanga vuba vuba, barakoze, bambaye amasengeri, ntiwagira ngo ni mu ishyamba. Batangiye kwipanga, kumbe dore wa mwana twasize ari umusore umwirutseho. Dore ngo yarirutse nawe, yakomeje imbere, amenya ajya kureba ba basore bamuhaye ubutumwa. Barahuye, yabwiye afande wabo ngo sinzi ikindi mbonye imbere. Afande yarakomeje, yariye kava do, arakomeza, sinzi ibindi. Afite igikoresho. Kumbe wa musore wa afande yasaza muri sniper. Dore ya mbunda yica nabi, ho ni ya sniper. Ho yese abazominga. Ho dore aho bahise baza ba basore, dore icumbi bajemo. Dore abasore ngo barabareba. Kandi hari abasore twasize bari kwipanga, wasanga baragwa muri ambush. Dore igikoresho na za ndebakure zose zirahari, barazifite. Ho ngati ndebera aho umuyaga ugeze, bari abasore mukurure neza. Dore afande, dore igikoresho, ho dore igikoresho, dore igikoresho. Mambo vipi? Aha harasha tu. Ii, hehe. Dore na muremure ahari nawe ari kubarebera. Ii. Abasore nabo baraciruka mu mashamba, baracipanga. Dore abana ngo barerekera hakurya, ariko sinzi ibintu bahise, ariko twe turabizi. Ho aba barapfuye tu, aba barafitwe. Ii, kumbe abo bari gushaka dore aho bibereye. Dore na kakana kibereye nako kari kubacungira, gafite pistola. Do umva igikoresho, aba ari aba bafite amabuye, sinzi ibindi bafite ni, ariko abandi bafite imbunda. Hari uraca tu, araca uwambaye. Dore ba basore babwije baciruka kuva mu gitondo baciruka, none bwarije baciruka mu mashamba nta bute. Sinzi umwana bari gushaka, ariko twebwe tuzi aho umwana ari kumwe n'abasore bamwita muremure. Tuzi aho yasigaye, tuzi aho yasigaye. Ho aho dore no kuri bya birindiro bindi bwarije, bahise bahaguruka, ariko hari ba basore banakomeje babahiseho. Aha niho umwana arira nyina ntiyumve. Aha nta umva tu mbabeshe se. Ii, areka ndasobanura. Hey, bwarakeye, dore wa muremure ahari, dore ngo batangira gutera ibyotsi. Aha niho ruca. Aha niho rucedo afande atangira kwipanga, ibyotsi barabyuzuza, ibyotsi babyuzuza ishyamba ryose. Aha niho urebye gake usanga bakwijabuye kare. Ishyamba ni Amazone, iri shyamba ririhinduriza, ntiwareba byinshi. Mu kanya hari hameze neza, none hagarutse ubururu. Ibi ni ibyotsi ririhinduriza. Mu kandi kanya twasize irahine, hari abo dusize bameze nabi, none dore na hano ni mu muriro. Ho ba basore wasanga bari ibisasu, kandi kubona aba basore batuzuye. Ho aba basore ntibuzuye, dore abana ngo bararekera matunda yikombere ngabo, dore iyo bagiye wamenya ngo bagiye he. Dore umusore aho yipanze. Ho dore afana nawe ahari akomeza imbere n'Umurusiya bakomeza imbere, wa mwana bamusize inyuma, bamusize bamucumbitse muri rya cumbi. Ho afana yakomeje imbere n'umwihuto cyane n'umuvuduko, wasanga aribo barase ba basore babamenyemo ubutunda. Ho umusore yakomeje imbere, akomeza imbere nta kibazo, akomeza imbere aripanga, akomeza imbere, akomeza imbere. Dore umusirikare ikintu yabonye, agenda gake gake nk'umuntu w'umusirikare. Ese dore umwana adakinyeza imbere, akomeza imbere, akomeza imbere, matunda yiko mbere, afite igikoresho, afite igikoresho. Ho dore Umurusiya nawe muri jomeri akomeza imbere, akomeza imbere nawe, akomeza imbere, wasanga abonye ibora sinzakwenda kwerekera. Ageze hakurya hasi sasa yabonye umusore, abonye ikibara. Dore Umurusiya nawe akomeza imbere, ari kugenda bari kwica umwe kuri umwe, umwe kuri umwe rutoki. Yabonye indi bora we, yari amaze guhica iboro, akomeza imbere, akomeza imbere. Yasanze wa musore Murusiya amaze guhitana, abona yacaga guhumeka. Afande arakomeza arerekera, akomeza imbere, arerekera cyane, arongera agera wa Murusiya wundi n'ubundi aho yishe. Umva igikoresho, ahita muri tana rimwe, nta bintu byo kuvugana. Dore hakurya hakuno afande na Murusiya bari kuza. Dore abana bakomeza imbere. Umva igikoresho we, afande ni mubi. Hey, arasa no hejuru hose. Ho we ahari ari kurebera muri jomeri, afande ni mubi. Murusiya ari kurebera muri jomeri, sinzi yarebye imbere, sinzi ikindi yabonye, yabonye umurongo tu. Eh, eh. Dore abasore baraje, baraje ngati nimba muri abasore, ngati nimba muri abasore murambike ibikoresho paiki paiki. Umva igipfunsi cyangwa gatatu we, afande ni mubi, afande ni mubi, aza gutera arakwepa. Dore igipfunsi mana we. Dore Murusiya nawe yihanze muremure, paci paci, basore barahana, paci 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 we. Dore umwana, dore ibyo akora, ibyo akora, ibyo akora, dore ibyo akora. Abasore baritoje, baritoje. Muremure ni mubi, mubi muremure. Ho umusore amunyuramo rimwe, Umurusiya baramukakaje. Fande nawe ahari, dore abasore yewe rimwe, afande nako kakanyuma baragakoresha, nako kakanyuma baragakoresha. Amerika ni stand up rimwe, pepe paiki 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 paiki. Hey, muremure nawe yapfuye, nako kakanyuma abasirikare baragakoresha, yahagurutse. Ho dore abasore ngo baridiringa do, yewe yewe, umva igipfunsi yewe. Dore abasore ngo barahana, ni babiri kuri babiri, rimwe ahita amukakaza. Murusiya akakaza iki, bahurira kuri kamwe, muremure abanyuramo, abanyuramo, abanyuramo rimwe. Siyo bafashe ibikoresho byabo barerekera. Ho abasore bafashe, ndakeka ko gakenze. Ndabakunda cyane, cawu cawu. Ukeneye kwamamaza, hamagara ku murongo utishyurwa, murabizi. Ho agafilime ntabwo gakenze. Abasore ndakeka barangije misiyo, barerekeye, bakomeza imbere, ariko barirutse. Ho bakomeje imbere cyane, baragenda mu mashamba. Muremure nawe ngo arasanzamuka, yazanzamutse ari kumwe n'abasore, ahita apima Murusiya hasi rimwe. Dore Murusiya ngaragwa. Nta tugasoreza, ndabakunda cyane, cawu cawu, Imana ibarinde. Ho.